isi ari ryo ryari kubijuru ryanyu ariko mukaba muri kuri teza makavuri mukaba mutema ibiti mutwika amashyamba ego mukaba mwirwa mu nzangano mwirwa mukora za bombe nikleyeri bakabana rusine ngo bajye bitangira amafaranga iyo bahembwe ako andi uzi ngo rusine amuhemba ku itariki ya 30 ku itariki ya 30 mu isaha ikurikira agahita agukopera yewe bamemba ku itariki ya 30 nkishyura amadeni yo ku itariki ya 30 y'ukwezi gushize oya ntabwo aho ngaho urabibere ahubwo wishyura amadeni yo ku itariki ya 29 cyane ako wenda kuko ari n'uruvuze nyamara niko urabizi isitori y'umugabo wari wubakaga amazu y'umwami umwami akamubwira noneho ubaka inzu ya nyuma y'itubire nyuma umwami akamubwira ati inzu wubatse ndayiguhaye iyo niyo bahisemo rero mu buzima tuba dukeneye ko ibintu byose bikora neza utitaye ko ari ubwanyuma hari uvuze isitori z'umwami niyo mbuka iyindi isitori imwe y'umwami urumva umwami hari umu yari afite umugabo umwe yarashushanyaga yarazi gushushanya cyane umwami akamukunda cyane mugihe rero umugabo kuko yarabura n'umutoni bwami abantu baza kumufuhira baramugambanira bambwira umwami bati uriya mugabo yarakugambana uriya mugabo ashobora no kuba naguca inyuma ahubwo ako kanya nta bindi bakoraga ubundi kera bahitaga bamumanika nibwo rero uwo mwami yamukundaga arambwira ati wa mugabo ubundi nakagutanze bakakwica ariko genda unkorere igishushanyo kimwe nzajya ndeba mbabaye nishimye nakirebe nishimye nkababara icyo kintu ururamo kugikoza ubuzima bwawe ndabukurekera sinkwica yakoze iki rero yaragiye ageze mu rugo aratekereza aravuga ati byanze bikunze ubu ndapfuye kuko nta kintu gishoboka umuntu ashobora kuba yakora waba wishimye iki ukababara ukishima ariko abana buriya abana bagira ibitekerezo byinshi arangije umwana we aragenda amugira inama y'uko yakora ikintu cy'igishushanyo igishushanyo cyiza arangije amaze kugishushanya cy'umwana arangije yandikaho hasi ngo byose bizashira ishusho nziza y'umwami aragenda arayimusikiriza uwo mwami yajya yishima ari ifoto yiwe yumva ibintu ari sawa hasi akavuga ati byose bizashira uzababara yaza yarakaye nko ku rugamba bamutsinze akongera agasoma hasi aramubwira ati byose bizashira akongera akisubizamo icyizere uwo mugabo na n'ubu aracyariho.